ariko ndibaza ngo kuri iki ngo baratubwiraga ngo iyo utavuze abagabo bamurongoye utazanye uvuga uko yasambanaga utazanye utukana utazana abavuga ku rugo rwe rwabarwananiranye bya bintu biraho nyine munambabarira bikora mushobora kuba ariko mwungukira ariko mu kinyarwanda ntabwo ari ubupfura mu rugo rw'umuntu ni nko munda umuntu ureba munda y'umuntu ni muganga ntabwo ushobora rero kumbwira ngo munda y'umuntu buri muntu wese arashaka kureba ibirimo mu rugo hakaba ari nko munda munda naho abaganga bose badukurikiye none siko bose bashobora kubaga ngo barebe ibice bigize umubiri w'umuntu munda urugo rw'umuntu bakangurira bati nutavuga barugoranye ntuvuga barwanye ntuvuga bya bindi byose twari tuzi kuri icyo ntabwo icyo bizacuruza ariko ndibaza ngo iyo nateguraga ikiganiro cyangwa kuri flash cyitwaga meet the press nakoraga poste y'ikiganiro nkayishyira kuri twitter nkareba comment abantu bakabona ko babaye interesting cyangwa bafite amatsiko nashyira mu magurupe abantu bagatangira gukora comment ikiganiro kitaraba ndibaza ngo uburyo abantu bari kureba waterura igisa na meet the press waterura igisa n'urubuga rw'itangazamakuru nkuru waterura icyitwa n'imbundo kuri bnb nkagishyira online kuri youtube ese ko abantu bandi kuri televiziyo kuri youtube niho batandeba kandi icyo gihe kuri radio no kuri televiziyo ntabwo tuvuga ibyo bavugaga ko YouTube ari byo bicuruza navuga ngo reka tugerageze turebe niba Muzini bari wo I'm not sure kuri umuntu ari wowe mu maso yawe wabonye muri iriya video ari gusenga ku rupango kandi wabonye umuntu ari hasi ariko se waburetse metre fungura mike yawe reka wenda nta ruhare I'm sorry kubivuga nta ruhare nzabigiramo ariko na karara ntago muzi cyangwa se undi muntu wese ariko ndabizi neza ko wendi ari mu kirere ntibazabishyiraho ariko kugira ariko utangira n'igipangu nzi ko uzabibona rega uyu munsi CV reka nkwere ngo ariko ikirere ntuzabibona kuri ibyo I'm sorry wenda kubivuga nta yindi mpamvu nuko uyu munsi lega showbiz yacu iraryoshye nubwo mubona hari mumva ngo harimo amatiko ariko iraryoshye kubera iki kuko uyu munsi izi nkuru urumva ziryoshye izo muri kuvuga ziraryoshye impamvu reka nkubwira ngo ziryoshye none zitaryoha ariko nasoje ngo tuye kuririmba mesiye ngo yagarutse kandi agaragaza utazi niba zanagaruka reka ziraryoshye nyine reka nkubwire impamvu ngo ziraryoshye Sylvie uyu munsi turimo hano twigisha bibiliya aba baberi bande bose ndabizi bahita bigendera abandi ariko uyu munsi kubera ko turi kuvuga ibintu irega ibi ni realite y'ubuzima nubwo tubyumva gute I'm so sorry wenda kubivuga gutyo ariko turimo hano tubwiriza ubutumwa hari aho bibera umuntu uje hano kuri iyi space Godfather yashyizeho title y'intuza yiwe ukucyo abantu nyine baza biraryoshye impamvu biryoshye ejo bazanyambara ejo bambare runaka ukabaza bivuga nutarya proteine nkeya ngo twa tuboro yavuze ngo duhaguruka Godfather ngo tubure guhaguruka kubera ko uyu munsi dufite iki dufite abajene benshi amafarangera yiyongera bo bakanongera iki bakanongera reka mbivuge gutyo wenda uburofa cyangwa se ibindi bimwe mu byo bakora rero sinzi wenda nimba imvugo imana izamfashe mbe mpari ariko imvugo izavuga wamaze kubona ko uriya muntu igipangu aricyo yuriraga reka n'intuza wenda nuko nta umuntu ataza hano ngo nabivuze ngo aze hano yambike umuntu ubusa kuko nta nyungu yabyo ariko bamwe muri abo turi kuvuga baba baragiye babikora abandi uyu munsi wenda nuko bidashoboka uze kugenda kuri twitter urebe nk'inkuru yajyaga akora wenda mu myaka ya za 2012 n'iki kuba star zari inkuru n'ubundi zigamije kubicira ubuzima no kubambika ubusa ariko se nibura kucyo atica aravuge ngo nyandika ku nyarwanda najyaga nkora ibingibi reka rero nanjye ejo bitazambaho nibikubaho nibibabaho bano tuzabivuga kubera iki hano hari abantu benshi bazi inkuru za sabe uze kumbwira wenda njye inbox ngende nkwereka amatayito yazo wese umbwire ngo uyu munsi nimba bitaryo tuze turunde nk'uko nabikubwiye ngo aho umugabo wenda guye undi arenzaho utwatsi so rero ushyira aho ngaho metre nimba unenga ko hari ibyo yakoraga bibi kuki wowe uyu munsi ndakoze ibiri nawe ugibare no izi ni inkuru ziri mu itangazamakuru ni inkuru uvuga ngo ntabwo ari ubwa mbere zivuzweho mu mezi abiri ashize ibintu byaravuze igihugu cy'uko ibintu bibakasa mutwe uyu munsi biragarutse ngiye cyo kuvuga ni kimwe n'iki ngiki tubyumvikane I'm not sure
nta nubwo nshimangira ko uyu nguyu ari we nta nubwo ndangangira ariko biravungwa ko niyo mpamvu urebye bango nimuze tu nimuze hano gato iyi video ngo bite nene gushyiraho title mureke tuyivuze komeza netre Sylvie reka wenda nkwibariza akabazo nk'umubyeyi ari umuntu wateye inda ntabwo najya hano nk'umubyeyi mbaza nka Sylvie iby'umubyeyi bane hano ntacyo nta kibazo reka nkubaze nka Sylvie ari umuntu wateye inda umuntu wenda bikaza nkuko tujya tubyumva wenda ntamufashe cyangwa se ntibigende uko abishaka ari n'umuntu wasenyeye undi mugabo mugenzi we abo bantu turabakeneye cyangwa dukeneye kugira uwo tuvanamo akaba igishyimbo cy'injonjoro undi akaba igishyimbo kizima ndatekereza kuri njye amafuti ni amafuti ariko sinshaka ko Sylvie ntabwo reka nkubwize ukuri ngo usabe ikintu kimwe iyo nkundi utarabikurikiye wambajije ikibazo ariko ntabwo wambajije mbere yo kumbaza ntabwo yari ihari umbaza niba narakurikiye inkuru za mbere Sylvie iyi nkuru rero reka nkubwize iyi nkuru turi kuvugaho idisosiye kwanza mbere y'uko uvuga tabanje gusabe ukuntu wabonye video reka umva ngo usabe ikintu kimwe simbirebe n'ibindi bintu bya leta umva nkubwire rero umva nkubwire ikintu kimwe iyi nkuru ni inkuru yabaye akasamutwe iyi ni inkuru yabaye akasunguyihwa uze kuyidefanda kuko ntabwo uzi ukuntu yatangiye ntabwo ndi kudefanda inkuru sinifanda na gatoya hano harimo victime benshi ntabwo turi kwinjira mu miryango y'abantu hano harimo ba victime benshi madamu urumva harimo ba victime barenze umwe iyi ni inkuru y'akasamutwe niza kuba ari inkuru ya nyayo iyi ni inkuru iri buze kuba akasamutwe kuko ni inkuru iri ku cyamamare urumva iyi ni inkuru iri ku cyamamare iyi ni inkuru iri ku munyamakuru w'akasamutwe iyi nkuru niba ko ari yo iyi nkuru ari inkuru y'akasunguyihwa umva rero ngo usabe ikintu kimwe ubaze gato ni ukuvuga ngo jado metri uti wabonye andi mavide watarari noneho reka wenda ndivugira hano amusore nge nabivuze muri telefone yanjye n'uwazamo ntago nabika video y'umugabo cyangwa se umuntu nzi ishobora kuba iri abuse wenda kuri muzaye kuri privacy life yewe uyu mu